Noneho reka turebe uko ikizamini cy'uruhushya rwo gutwara ipikipiki urwego A gikorwa muri iki kibuga gitangirwamo ibizamini hifashishijwe ikoranabuhanga. Iki kizamini kigizwe n'ibice bine. Amanota yo gutsindiraho ni 80%. Ukora ikizamini atangirana amanota 100%, akagenda agabanuka bitewe n'amakosa agenda akora. Uko aba menshi niko bimugabanyiriza amahirwe yo gutsinda. Bityo bikaba byamubiramo gutsindwa ikizamini mu gihe agize amanota ari munsi ya 80%. Nyuma yo guhabwa amabwiriza, umukandida yerekwa hatera igikumwe habugenewe kugira ngo yemererwe gutangira ikizamini. Iyo ibyo birangiye, arasohoka akerekeza ikinyabiziga kiri, akacyicaraho ndetse akanambara kasike neza. Umupolisi ukoresha ikizamini amubwira ko namara kwitegura neza, avuze ihoni inshuro imwe nk'ikimenyetso cyemeza ko nta kibazo yatangira ikizamini. Ikizamini cy'uruhushya rwo gutwara ipikipiki gikorwa mu minota 3:12. Iyo amaze kuvuza ihoni, ahabwa amabwiriza yo gutangira hifashishijwe ikoranabuhanga. Ikizamini agitangirira mu gice cyitwa kunyura mu 8, aho ukora ikizamini azenguruka uwo 8 mu buryo bwagenwe akurikiza ibimenyetso bishushanyijemo, hari nabyo bimuyobora kugira ngo ataza gusatira imirongo ibujijwe, bikaba byamuviramo gukurwaho amanota cyangwa gutsindwa. Yashoje igice cya mbere akurikizaho ikindi cyo guhunga inzitizi. Muri iki gice ukora ikizamini nabwo agenda akurikiza ikimenyetso gishushanyije mu mwambi uri mu ibara ryera, akanyura hagati yacyo n'umurongo wera uciye ku mpera z'ikibuga, akirinda kugenda hejuru y'ibyo bimenyetso. Ikindi asabwa kwitaza uduce duciye hasi ku isonga ry'icyo kimenyetso cy'umwambi, hari nayo mpamvu byitwa guhunga inzitizi. Igice cya gatatu ni ukunyura mu kayira gafunganye, aho ukora ikizamini asabwa kukanyuranamo ubushishozi, ayobora amapine y'ikinyabiziga cye neza, yirinda gusatira iyo mirongo yera ishushanyije ku mpande zombi, kandi akakanyuramo akoresheje igihe kitari munsi y'amasegonda 7. Igice cya kane ari nacyo cya nyuma ku kizamini cy'uruhushya rwo gutwara ipikipiki ni uguhagarara bitunguranye, aho ukora ikizamini abona icyapa kimwereka umuvuduko agomba kugenderaho, akakigeraho ari munsi y'umuvuduko wa 25 km/h. Yamara kukirenga akarenza umuvuduko wa 25 km/h, akaba ari nawo agerana ku murongo wo guhagararaho, agafata feri bitunguranye ku buryo atarenga umurongo wera uburi imbere ye. Aha akaba ari naho ikizamini kirangirira, ikoranabuhanga rikamubwira ko yatsinze ikizamini igihe yaba yabikoze neza ntaho yatakaje amanota yatuma atsindwa. Umukandida wese wiyandikishije gukorera ikizamini muri iki kigo aragirwa inama yo kuza gukora yiteguye neza kugira ngo abashe gutsinda.